Setiri, Setiri way. Nta n'umuntu n'uyu n'umwe wigize ubivuga n'uyu mwana ko uyu mwana ari gukura sanatoni neza neza ahantu hose ubu nibyo nitegerezaga amatwi barimo barasa amaboko dore ikiganza n'iki amaguru n'ayatoni neza neza noneho uyu neza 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 pe urikumva uyu mutwe n'umutwe dore n'uwatoni dore aya mazuru do reba nino minwa reba aya maso reba ukuntu tunareba byibuke reba hano ibi bintu uri kubibona reba hano mu bitugu bye ngo muhe muhagahengewe kukumaza umuco gusa cyane yewe data gusa ibyo uvuze si wowe wenyine ubimbwiye uzi ko mu minsi yashize nasanze Paul arimo amwitegereza aramureba cyane arangije arambwira ngo vava ngo uyu mwana hari umuntu ndi kubona basa neza neza hano ndi kubona uwo mwana hari umuntu basa neza cyane basa guhera yasi kugera hejuru ni fotokopi y'uwo muntu ndamubaza se uwo muntu ninde ntabwo yamukubwiye se ahubwo nyine ntabwo yamumbwiye yari abimije none sha ndumva mfite ubwoba bwinshi cyane ubwo urabona bino bintu batazabivumbura urabona bino bintu bitagiye kumenyekana bashobora kubivumbura ahubwo ntindeba nabi sha bataranurumburano ngiye nzibwiriza mivane nigendere kuko ibintu bikomeje gukara niba uyu mwana kuko sinjye ko ntabyo mbona ntabyo ubona ubu uvugisha ukuri rya runo ruhanga dodo reba hano reba ya misatsi tunafite ukuntu imeze do ariko abantu baribyara neza bagasa nk'intobo nk'uko babivuze tune se ko afite imisatsi uyu nayo afite ibi ni ibiki uyu karuka akiri umwana namara kwiyitaho se ntabwo izakura sha ntabwo mbizi ndumva mfite ubwoba bwinshi cyane pe sinzi icyo nakora none se rekera si wabibonye se rekera ubu biba byantunguye ariko uzi kubona uruguru ari uruhinja uri guca gusa gutya uzi kubona umuntu ku munsi ukamubona neza neza ubungubu mise nyine mbona ari tonu akiri umwana none se ko mbwira ko numva mfite ubwoba bwinshi aho kugira ngo bizigaragaze niho uvugisha ukuri uvuge uko byagenze uvuge na se w'umwana ntushaka kumbaza kayitesa adahari ibyo bintu ko numva mbifite subizi ko ari ibintu tuba tugomba kuganira kayitesa adahari imana nibyo cyane cyane na biriya byo kumuvangira amakaro ahubwo icyo nicyo kintu cy'umwihariko nshaka ko tuvugana ngiye biriya bintu bikomeje kunshanga uyu ushize uri wambwiye ko ushaka ko ari njye ubikora ndabihakana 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 ndabihakana
buri gihe ndategura ariko iyo hageze sinzi ikiba gituma wagira ngo abayamenye ko hari gahunda mufite ubwo cyafoste ko ushaka ko bitegura na oya nere dore kambire gahunda yangi yo kumukaragira urayize sibyo umuvangira utuntu ngenda mu nkora nkaraga ngira ngo ndebe ko buriya buboro bwa mufata n'ese ukora ibintu akunda none cyangwa cyane rwose niho nibyo mba nshaka gukoresha ariko buri gihe haraza ukagira ngo yaje azi neza ko icyo kintu gihari kibaza gihe narabanje ndibaza se deo yawe yaracitswe wenda iryo jambo rikamucika kahite se akaryumva wenda akaba ari yo mpamvu ako Faustin siko na urumva ndi umwana ku buryo ijambo ryancika nk'iryo ngiryo Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Tubimuhaye agasinzirira ko ntabyuke urumva ntaba nisha umuntu none se ko wabitekereje ari wowe bimuhaye hano kuhita bitekereje ari njye bimuhereye iwanyu njyewe ntago nta wenda singiye kuba kuvuga ngo ndabizi cyane ko bitaba ariko nanone nkurikije uko nabibwiwe n'uko nabihawe ntabwo byagera kuri ni se Faustin nta amasaha gusa njyewe imana ni kukubwira rega nanjye ibyambaho nkaba nafungwa nawe bishobora kuba ugafungwa ese ubundi urumva byakubaho bakagufunga bakansiga icyo njye ndi gutekereza ni iki ntabwo se urumva stories z'abantu bagore bajya mu bintu by'inzaratsi ko hari uri igihe bajya kuzana imiti ngo baha abagabo babo babakunde bagashiduka babahani basaza cyangwa bikabije reka tureke ubwoba ibyo ni ibintu turi kwishyiramo nyine umuntu asinzira amasana ubwo reka nkwereke reka twebwe dufate gahunda yacu ni ugusinzira nkakora ibyo nkora byihuse cyane nimara kumufatisha ibyo bindi bizaba byarangiye ko nta amahirwe menshi ntago azamenya ko atwite ngo mubwire ngo tubanabyane icyo gihe namara kumenya ko yari atwite nzamubwira ko ari njye wabikoze nta kindi filimi zaba yizinze hari ikindi wowe ibyo ni ibyo uri gutekereza kubera ko bitaraba ariko humura humura wigira ubwoba mana ese ko kuva kera nkuziho kwihagararaho noneho byajedewowakera na dewubungubu yaratandukanye garuka wongere wawe ndi wa kera ya mashaga agaragaza bifuza kuba de wa kera ubwo de wa kera yari umunyamafuti de wa kera ariko imbaraga nk'iza kera wazigira imbaraga nk'iza kera wa mutima ukomeye oya de wa yarahiye kwa guhatana ako uzi ibintu nakoraga kera uzi ko nge naryamanaga na fofo afite umugabo mu biro mu kazi kandi ho mu bikorera Je vais vous montrer comment faire. Je vais vous dire que je ariko ejo bundi ngiye kumva numva ngo wamuzanye umufashe mu mashate shiriwe abariwe ukwishura mu byukuri niba nkubwiye ngo uyu muntu ntazagaruke iwawe umwemerere ahubwo ukaza uteza ibibazo ngo urashaka kwishuza mu byukuri wari ugiraga ngo ubigende bite nuko utumva ibyo mvuga cyangwa abantu murasetsa ibintu uri kuvuga byonyine uri kwiyumva nkurikiza njye nkurike none se ugushaka gukora icyaha njyewe ndi umucuruzi sibyo tujye dushyira no mu gaciro hanyuma
uretse nkomenere nibanga yego niba ncuruza umuntu azaze kugura mwangire mvuge ngo hoya ntabwo nkugurisha none subwo naba ndi gucuruza none subwo niba none subwo niba umuntu aza aje kugurira mu gihe uta adafite amafaranga ubu muhe byiki umva rero nkubwire niba bundi hari ikintu bita strategy mu kazi umuntu akora sibyo niba nzi ngo buri abantu nkabari ibundi nibo badaha amafaranga batayagira nana amahirwe nanagize noneho rero amahirwe nanagize nuko namenye aho kwishyuriza umuntu uzakanywera ibihumbi 50 70 uzi icyo gihe noneho yaraje amena ibintu akabari kose arasandaguza hanyuma nari kubigenza gutesera ariko abanyatubari namwe mujye munsetsa oya ntabwo ari ugusetsa ntabwo ari ugusetsa niba ucuruza ugomba gucuruza abantu bakagura none se ubwo mushimishwa buri gihe nuko muhora mu mpaka n'abantu izihe mpaka munduru eh muri make nibyo wampamagariye se none se ubu turi mu biki icyambere ngiye sinkuze sibyo abantu nzi nabakiriya bangana sibyo nari mfite ibibazo bikomeye cyane nibaza bwa mbere ngura umuntu nzajya mwishyiriza he none waranyishyuye witwa ngo ni umuhungu ngo bakundana umwe ugira n'amatwi mabi bagira inama ntiyumve na waranyishyura nibutaha aho umukiriya w'imena nkuriya nzanjye kumuhereza ibyo ashaka ngo ni niba mufite ibibazo mu muryango wanyu nimubikemure ku giti cyanyu umuryango wanjye uba hariya haruguru aho ncururiza mvamubwire nongere mbisubiremo kandi mbivuza ari ubwanyu ntabwo nzongera kuvuga kintu kibi vava niyongera kugaruka mu kabari kawe kandi kawe kanjye ukamuha ibyo kunywa cyangwa n'ibindi mukora simbizi ntakwishyure afite amafaranga rikiti ngo akwishyure harya mufitanye isano kaza hano uje kuvuga ngo ayishyure harya mufitanye isano kureba nyine mufitanye isano okay nta kibazo nibishaka niba udashobora gukontrola umuntu wawe ngo umubuze kujya aho agomba kujya kuki abasanze iyo batanamuzi badafitanye n'isano ariko ushaka gukontrola ndongera mbikubwire kuri iyi shuri ntabwo uri boss wanjye ngo mpa amabwiriza njye nshinzwe gucuruza okay ibyo rero uri kuvuga ngo kumuha ushinzwe gucuruza ariko nta kintu gishyashya ugiye kuvuga niba ushize warabivuze hano harimo ibintu nzaza gutwara n'igipangu nzakirimbura nimba mfite umukiriya nzagira gute nzamuha ibyo ashaka ariko kina comedy bro comedy urabona nyine ari comedy iyi nayo ntigucike ni filime nshya yitwa My Wife nyuma y'uko Bora na Jessica bakoze ubukwe Jessica agasezeranya Bora ko azamurerera umwana Bora yaje gukora impanuka ikomeye cyane ku buryo no kwa muganga byananiranye baramusezerera ategereza gupfa mu ibanga rikomeye Jessica nubwo abana na Bora ntabwo yigeze amukunda plani zose urazizi sibyo ndazizi plani zose urazizi nibi byo kubana nawe bikagera ku murenge ni ibintu tuzi twapanze muri magambo I know ahubwo wari umugambi yacuze n'umusore bakundanaga maze imitungo bayigabane urumva njye kuguhera hamwe uruhinja ni ukuri ko imana birandambe pe birandambe nibuze ikintu ndambirwa n'iki kirimo kimaze kungera ahanga kuguheha Jessica arifuza ko umugabo we yapfa maze imitungo akayegukana nucikwe n'iyi filime dore ko ari filime nziza yagufasha no mu buzima busanzwe ugakuramo amasomo wihe ngo ugiye kwambika impeta shere wanjye rwose nanjye nicaye imbere ndi gufana ku mutima wanjye nzi plan rero niba udashaka gupfa you don't wanna die You don't want to be dead. But I'll kill you. Iguca kuri The Same Blood TV. Nyarukira yurebe kuko episode ya mbere tayari yahageze.